batsimo na Rayon Sports wadagajwe abakinnyi bawe waguze harimo nawe ba 180 reka twari 180 cyangwa 155 ruva mu scouting team barabazana abakinnyi bibi ah kuko championnat kuko zihemba turazizi uretse championnat zo muri Maghreb championnat Cameroon na abakinnyi mu $500 championnat muri Nigeria na muntu uyu $100 by'amadorari championnat muri Senegal the same ariko nyine no se aho baguze $100 Ano wayagishije. Ngano wayagishije. Ariko na 150. Reka nunganire rige no gatoya. Amafaranga. Ibintu by'abanyamahanga muri APR. Dusoza championnat niko byatangiye guhihwizwa. Sibyo? Afanda chamarenga. Icyo muri afande chairman wa APRS. Yabyirura ariko abivugaho. Ese yatangira kuvuga bora mu byibuka sinzi APR match yatsinzwe yarabwira abakinnyi ati murimo muratuma tubashidikanyaho ko dushobora kuzahindura icyemezo twa twarafashe so bigende byo marenga gutyo ariko nyine ni ariko tumenye abakinnyi ba APR niyo muri abantu mukwire kuzana amakuru dukwire kumenya yego biragoye kumenya imishahara y'abantu wenda no umuntu ugite cye kumanya w'umukinnyi biragora ariko se n'umuri APR ariko nazo bafata range n'azo bafata range ya kuyanga kugira rero mu bikorwa APR tubona guza abanyamahanga ariko byagenze gute hari bamwe bifuzaga ko politiki ihinduka ariko mu gisirikare murabizi nta n'ibi byose twavuga nyine byo by'abakinnyi by'abafana baba bashaka gufata ijambo uhita bakora ikintu mu gisirikare ni polisi cyaje sibyo gisirikare ushobora gufungwa na majoro ugasanga leta na koroneri ntabwo afite ububasha bwo gufungura ako kanya birumvikana sibyo izo ni procedure za gisirikare agenda ashaka kwinjiramo cyane agenda ari kugerera ugere so rero ugende ndabaza muretse nyine ndaje nyigire ikitekerezo cyo kongera kugira abanyamahanga muri APR ntabwo ari umuntu umwe wagomba guhita agitekereza ntabwo ari CDS wagomba guhita abitekereza mu mutwe we ngo narangiza bishyire mu bikorwa hari abagombaga kubyemeza wenda nawe arimo cyangwa n'abandi ariko bakabyemeza akagira abantu babyemeza ababyemeje ntashaka gusubiraho ko abanyamahanga bagaruka batanze green light biri mu gifasa bamwe trotter batanze bya bacere bayitanze bacerere bakirire mu kwitanga bakererewe rero batanze bakererewe niho hanje no kuba inama rwose niba twemerewe n'abanyamahanga turagura abanyamahanga bameze gute icyo nicyo kibazo cya mbere cyarimo kwibazwa turagura bameze gute hanyuma n'abatanu n'abashinzwe gutanga bije ntabwo bigeze bahindura bije yakoreshwaga ku bana b'abanyarwanda ku bakinnyi b'abanyarwanda kugira ngo abantu babyumve neza ntabwo bije yatanzwe ku banyamahanga muri APR yari itandukanye na bije yari isanzwe ikoreshwa njyewe niyo makuru mfite sinzi niba murimo kubyumva bije yakoreshwaga APR itahindura politiki ntiyigeze ihinduka cyane ku buryo bari kugura abakinnyi b'ibitangaza icyo uvuga ni APR yakoze rero yari yiranje irabamba amafaranga dusanga dukoresha reka none tuyakoresha dushaka abakinnyi b'abanyamahanga kandi bafite akagufu so nuko binjiye muri rokiritoma njyewe nabyita bisa nko kwiyiranja bariyiranja bashaka abakinnyi bakomeye nta mukinnyi na baguze mu ikipe runaka wari ufite amasezerano ngo bayagure bagure amasezerano bagiye ahubwo bibanze cyane ku kintu kijyanye na profile uyu mukinnyi ni kwizigira turamuzi yakinnye aha akina aha yakoze ibi mu gihe yakinaga byagenze gutya na gutya nibo bakinnyi iyo kubareba bose nk'umunyujemo ijisho yaba Pamasongwe yaba Cukuwe Meka yaba Shayibu Bungu tuvuga ngo niwe mukinnyi byibuze ubona uko afitemo ikintu azafasha yaba Tadeo Rwanga bo
bose ni mujya kureba kingapeli ya equipe y'igihugu ya Uganda bose ni mujya kubitegereza barasa naho currently bari bari mu bihe bibisa so I know what shall organize to do kubisa gisigi gutsindwa na Rayon Sports byara babaje yego ariko barabizi neza ko batarashima ahantu bashaka gushe ntabwo bavuze uko uko babyifuza uko babyifuza cyangwa uko bigomba bavuga yuko bareba igihe umutoza yahagereye igihe APR yatangira imyitozo umutoza akaza akabasanga n'abandi bose barimo gufatanya gutoza APR gukina imikino y'ishuti ibiri kubera gutererwa gutangira imyitozo ku gihe bakajya gukina umukino w'igikombe wa gatatu bagatsindwa bitatu igice cya mbere bemeza yuko bakinnye neza igice cya kabiri bakemera yuko bakinnye nabi bakemera yuko hari amakosa yakozwe mu n'imisimburize ariko nanone ko amakosa akozwe mu misimburize bakavuga yuko nyine umutoza nawe utamushyiraho amakosa avuga ngo ni umuswa kubera yuko ikipe igihe yayifatiye abakinnyi igihe baziye no kutabamenya n'iki ibyo bakabona yuko nta kosa rirenze bituma batemera hita turaza no kugaruka ku wariyo nyine amayeri yakoresheje amutsinda kuko dufite n'ibisigisigi byo muri so muri APR rero nta ubuyobozi muri ubuyobozi bwose buyoboye APR iyo batsinzwe nariyo barababara ariko kuri iyi nshuro ntibarimo kubabara cyane kubera yuko nyine hari ibyo nabo bazi ko bagize mu ruhare batakoze mbere ngo myiteguro igena neza ijana ku ijana niyo mpamvu umutoza bamubwiye bati tubanye akazi dufite Champions League ibindi uyu mukino turawibagiwe ariko ugomba kwiruka yuko uyu mukino n'umwe mu mikino yirukanisha abatoza ni wacu kuri 29 z'ukwa 9 wongiye ntabwo ntabwo iyi kipe yagutambika izindi gatatu yikurikiranya ngo rurimo ndaruhinga ngo uzabukirira ariko this is the beginning so nge amakuru nari mfite kuri APR ni na politiki yo kugura ni iyo ngiyo n'ukuntu baguza aba bakinnyi nibyo ngibyo numvaga ngewe nakungana na Oregon ubundi yakomeza tugiye kwamamaza na komini tugiye mu makuru turagaruka n'ubundi dusoza kuri iyo ngingo.